ibihe byiza kuri mwe na banyu. Ndabasuhuje cyane kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza. Iyi ni gahunda ya Pamela 250 Sunday Service kuri iyi nshuro. Twabateguriye nanone inyandiko iri mu gitabo kidasanzwe cyanditswe n'umudamu Maria Gatarina Baxter, aho nzakibasomera cyose uko cyakabaye aho nagise Jehinom Seles. Dore ngibi rero ibikubiye muri icyo gitabo. Yishurirwa ripa ku Mana ku bijyanye na Jehinom, igihe kiri kwihuta. Maria Gatarina Baxter. Yishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Jehinom, ijuru cyangwa Jehinom. Mu gihe cy'iminsi 30 Imana yahaye Maria Gatarina Baxter amayerekwa ya Jehinom, imutegeka kubwira abantu bose guhitamo ubugingo. Ibi ni ibivugwa kuri Jehinom, ni ibiyirimo binyuranye n'ubwiza bwo mu ijuru, bitwibutsa ko twese dukeneye igitangaza cy'agakiza. Igihe kiri kwihuta. Ngibi ibikubiye mu nyandiko yanditswe na Madamu Maria Gatarina Baxter. Ijambo rijyanye n'iki gitabo, ijambo ry'ibanze Yesu abwira Gatarina, igice cya mbere muri Jehinom, igice cya kabiri ukuguru kw'ibumoso bwa Jehinom, igice cya gatatu ukuguru kw'iburyo bwa Jehinom, igice cya kane iyindi myobo, mu gice cya gatanu nanone akayira gafunganye gateye ubwoba gaca mu musozi, igice cya gatandatu ibikorwa byo muri Jehinom. Mu nda ya Jehinom ni igice cya karindwi, igice cya munani ibyumba bifungiwemo muri Jehinom, igice cya cyenda ibiteye ubwoba muri Jehinom, igice cya cumi ni umutima wa Jehinom hanze mu mwijima mwinshi, igice cya cumi na rimwe, igice cya cumi na kabiri amahembe, igice cya cumi na gatatu ukuboko kw'iburyo bwa Jehinom, igice cya cumi na kane ukuboko kw'ibumoso bwa Jehinom, igice cya cumi na gatanu iminsi ya Yoweli, igice cya cumi na gatandatu muri Jehinom hagati, igice cya cumi na karindwi intambara yo mu kirere, igice cya cumi n'umunani amayerekwa yo ku mugaragaro ava Jehinom, igice cya cumi n'icyenda inzasaya za Jehinom, igice cya makumyabiri ijuru, makumyabiri na rimwe idini ry'ibinyoma, makumyabiri na kabiri ikimenyetso cy'inyamaswa, igice cya makumyabiri na gatatu kugaruka kwa Kristo, igice cya makumyabiri na kane ukwinginga kwa nyuma kw'Imana, igice cya makumyabiri na gatanu amayerekwa y'ijuru, igice cya makumyabiri na gatandatu ari nacyo cya nyuma ni ubuhanuzi buva ku Mwami Yesu. Ngibyo ibyo tuzabonera hamwe muri iki gitabo, muri iyo nyandiko. Ijambo rijyanye n'iki gitabo, Marcus Bach yavuze ati, akenshi ibitabo babyita abana b'ubwonko kandi nibyo koko, naho bitandukaniye n'abana b'umubiri n'amaraso by'umuntu. Abo bana babyawe kubw'ubushake cyangwa kubw'amahirwe, baremewe kugira ubuzima bwabo bw'umwihariko. Ibyo bacamo mu isi bigereranywa neza n'abana babyawe ku buryo busanzwe. Iyo abantu babisoma biyumvira byinshi, kandi nta gushidikanya ko ibyo batinya cyane ari uko byaguma mu kabati, ntihazagire ubisoma bikibagirana. Iki gitabo gitandukanye n'ibindi bitabo, kuko nemera ko Umwuka Wera yazanye iyi nyandiko kubaho muri iki gihe no mu bihe bihoraho. Ibi bintu n'ubu butumwa bifitiye umumaro ukomeye cyane umubiri wa Kristo. Nemera ko amavuta y'Imana azaguma kuri iki gitabo, kandi nemera ko azafasha buri muntu wese uzasoma ibirimo. Ijambo ry'ibanze. Nemera yuko iyo zitaba imbaraga z'Umwami Yesu Kristo, iki gitabo kitari kwandikwa, cyangwa ikindi cyose cyerekeranye n'ubuzima nyuma y'urupfu kitari kwandikwa. Yesu wenyine ni we ufite urufunguzo rwa Jehinom, kandi yishyuye ikiguzi cyo kutwinjiza mu ijuru. Nasanze kwandika iki gitabo ari ibintu birebire, bisaba kwiherera, bigatwara n'ibintu byinshi. Mu by'ukuri iki gitabo cyatwaye imyaka myinshi mbere y'uko gishyirwa ahabona.
amahishurirwa avuye ku Uwiteka yangezeho mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu, kubishyira mu nyandiko bifata amezi umunani. Kwandika ibi byose byatwaye imyaka itari mike, kandi gushyira ibyanditswe byera bijyanye nabyo ku murongo uko bikurikirana byatwaye undi mwaka. Gusoza iki gitabo byafashe igihe cy'itumba cyose cy'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri no mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu. Wongeyeho igihe cy'iminsi mirongo ine Yesu yanjyanye muri Gehinomu. Ubu nibwo mbona yuko umwami yateguriraga kwandika iki gitabo ubwo nari nkiri umwana narose ibyerekeye Imana. Nyuma yuko mvuka ubwa kabiri nagiriye urukundo rukomeye abatari bakizwa, kandi numva nshaka kubwira abantu ngo bakizwe. Nyuma y'aho umwami ambonekeye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu akambwira ko natoranijwe umurimo udasanzwe, yavuze ati: "Mwana wanjye, nzakwigaragariza kugira ngo ukure abantu mu mwijima ubazane mu mucyo, kuko umwami Imana yagutoranyije agufitiye umugambi, kwandika no gushyira ahabona ibintu nzakwereka kandi nzakubwira. Ngiye kuguhishurira ukuri kwa Gehinomu kugira ngo benshi bakizwe, benshi babashe kwihana inzira zabo ndi bagifite igihe. Nzavana umwuka wawe mu mubiri wawe, jyewe umwami Yesu Kristo, nkugeze muri Gehinomu n'ahandi hantu nshaka kubona. Nzanakwereka amayerekwa y'ijuru n'ahandi hantu, kandi nzaguha amahishurirwa menshi." Maria Gatarina Baxter. Yesu abwira Gatarina kubw'uyu mugambi nicyo cyatumye uvuka, kwandika no kuvuga ibyo nakweretse kandi nakubwiye, kuko ibi bintu ari byo kwizerwa kandi ari iby'ukuri. Umuhamagaro wawe ni ugutuma isi yose imenya ko hari umuntu utazima, kandi ko jyewe Yesu yoherejwe n'Imana kubakiza ku gashinyaguro. Tudatinze reka dukomeze n'igice cya mbere muri Gehinomu. Mu kwezi kwa gatatu werurwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu, ubwo nari mu rugo nsenga, nasuwe n'umwami Yesu Kristo. Nari maze iminsi nsenga mu mwuka, nuko uwo mwanya numva kubaho kw'Imana nyako, imbaraga n'ubwiza bwayo byuzuye inzu. Umucyo ubengerana wamuritse mu cyumba nasengeragamo, kandi numvise nuzuye ibyishimo byinshi. Imico imanuka izenguruka kandi ikongera ikizinga inyuranamo. Byari ibintu bitangaje kubireba. Hanyuma ijwi ry'umwami ritangira kumbwira riti: "Ndi Yesu Kristo umwami wawe, kandi ndifuza kuguha ihishurirwa ritegurira abera kugaruka kwanjye, guhindura benshi kubwo gukiranuka. Imbaraga z'umwijima ziriho koko, kandi imanza zanjye ni iz'ukuri koko. Mwana wanjye, nzakujyana muri Gehinomu koko nkoresheje umwuka wanjye, kandi nzakwereka ibintu byinshi nifuza ku isi yose imenya. Nzakubonekera inshuro nyinshi, nzakura umwuka wawe mu mubiri wawe, nuko nkujyane muri Gehinomu. Ndashaka ko wandika igitabo uvuga amayerekwa n'ibintu byose ngiye kuguhishurira. Jye nawe tuzaca muri Gehinomu turi kumwe. Uzabyandike kugira ngo bizamenywe no mu gihe kizaza. Ibyariho, ibiriho n'ibizabaho. Amagambo yanjye ni ay'ukuri, ni ayo kwizerwa kandi ni ayo kwiringirwa. Ndi uwo ndi we kandi nta wundi imbere yanjye." Natereye hejuru nti: "Mwami mukundwa, urashaka ko nkora iki?" Numvise umutima wanjye wose ushaka gutakambira Yesu ushima ko andi hafi. Mbisobanuye neza kurushaho nuko navuga ko urukundo rwinshi rwasatiye rwari urukundo rwuzuye ubwiza, amahoro, ibyishimo, urukundo rukomeye nigeze mbona mu kubaho kwanjye kose. Amashimwe atangira kumvamo uwo mwanya, numva nifuza kumuha ubugingo bwanjye bwose kugira ngo nkoreshe gufasha gukiza abantu ibyaha byabo. Umwuka wera yamenyesheje neza nashidikanya ko ari Yesu Kristo umwana w'Imana wari kumwe nanjye mu cyumba. Nta magambo nabona yo gusobanura ukubaho kwe nk'Imana, ariko nzi neza nashidikanya ko yari umwami Yesu. Yesu aravuga ati:
Dore mwana wanjye ngiye kukujyana muri Gehinomu nkoresheje umwuka wanjye kugira ngo uzandike ibyaho abantu bazamenye uri kwabyo. Ukuri kumenyesha abatuye isi bose ko Gehinomu iriho koko, kandi kugira ngo abayobye bavanwe mu mwijima binjire mu mucyo w'ubuntu bwiza bwa Yesu Kristo. Uwo mwanya umwuka wanjye ukurwa mu mubiri wanjye njyana na Yesu, tuva mu cyumba tujya mu kirere. Ibyariho biba byose nari mbizi, nabonye uyu mugabo wanjye n'abana banjye baryamye mu rugo rwacu hasi. Ni nk'aho nari napfuye, umubiri wanjye ugasigara ku gitanda, noneho umwuka ukajyana na Yesu hejuru, uciye hejuru y'inzu. Yasaga nk'aho igisenge cyose cyavanweho, maze nashobora kubona abo mu muryango wanjye mu mubiri wabo. Numvaga nkoze hati, witinya ntacyo bari bube. Yemwe, yamenye ibyo nitekerezaga. Ndagerageza uko nshoboye kose kubabwira intambwe ku yindi ibyo nabonye kandi numvise. Ibintu bimwe sinabisobanukiwe, umwami Yesu yambwiye icyo byinshi muri ibyo bisobanura, ariko hari bimwe atambwiye. Icyo gihe namenye neza nta gushidikanya, kandi n'ubu nzi ibihe byiza kuri mwe n'abanyu. Ndabasuhuje cyane kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza. Iyi ni gahunda ya Pamela 250 Sunday Service kuri iyi nshuro. Twabateguriye nanone inyandiko iri mu gitabo kidasanzwe cyanditswe n'umudamu Maria Gatarina Baxter, aho nzakibasomera cyose uko cyakabaye, aho nabyise Gehinomu Series. Dore ngibi rero ibikubiye muri icyo gitabo. Ihishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Gehinomu, igihe kiri kwihuta. Maria Gatarina Baxter. Ihishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Gehinomu, ijuru cyangwa Gehinomu. Mu gihe cy'iminsi 30 Imana yahaye Maria Gatarina.